murongo wo kwezwa, reka ngushimire uburyo ukomeje kubana natwe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ububasha ndengakamere bw'Imana cyangwa se ububasha buheranije bw'Imana. Turi kwigira hamwe ihame rivuga ubutatu buziranenge, ni ukuvuga Data wa twese, Umwana na Mwuka wera. Uwo muri kumwe muri iki kiganiro ni KAYISHEMA Joel. Dusenge. Data mwiza uri mu ijuru, tugushimiye uburyo waduhaye ijambo ryawe kugira ngo tuyobore mu gihe nk'iki ngiki. Kumenya Imana twizera birakwiriye kuko nibyo bituma dutandukana n'ubuyobe ubwo ari bwo bwose. Ufashe umuntu wese turi kumwe muri iki kiganiro kugira ngo asobanukirwe n'ubushake bwawe, kandi ijambo ryawe turifate nk'igitabo gisumba ibindi bitewe n'uko ari ryo tukumenyeramo. Mwuka Muziranenge adusobanurire mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amen. Uwiteka niwe buhungiro, abamusenga bazakizwa, bazabana na Yesu umukiza, bazarabagirana nk'umucyo. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba, niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Uyu munsi tugiye gukomereza aho turebera hamwe ububasha ndengakamere bw'Imana. Ahangaha haradufasha gusobanukirwa no kumenya aho Imana itandukaniye n'abantu. Danieli igice cya 4 umurongo wa 35, ibyanditswe byigisha mu buryo busobanutse ububasha ndengakamere bw'Imana ku buryo nta muntu ukwiye kubishidikanyaho. Danieli rero yaravuze ati iyo Mana ntawe ubasha kuyikoma mu nkokora. Nuvuga ngo Imana ibyo yagambiriye, ubushake bwayo buba bugomba gusohozwa. Ndetse mu byahishuweho igice cya 4 umurongo wa 11, Yohana umuhishuzi, ngira ngo abiga ubuhanuzi mubona yuko Danieli na Yohana umuhishuzi buzuzanya. Yohana we ati kuko ari we waremye byose, igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse. Mu byahishuwe igice cya 4 umurongo wa 11. Nta nubwo bigarukiraho gusa, ahubwo tubona muri Zaburi 135 umurongo wa 6 tuhabona uburyo Abisiraheli bajyaga bagaragaza icyubahiro cy'Uwiteka mu ndirimbo cyangwa se mu miririmbire yabo, aho bagize bati icy'Uwiteka cyose ajya gikorera mu ijuru no mu isi, mu nyanja n'imuhengeri hose. Niba ari mu ijuru no mu isi, noneho bo bongeyeho bati no mu nyanja n'imuhengeri. Ni ukuvuga ngo Imana ububasha bwayo, ubuhangange bwayo ndengakamere ntaho utabasha kugera. Iyo ikaba nayo mpamvu Salomo, umwe mu bahanga ndetse bivugwa yuko uhereye mu bantu babayeho n'abazaheruka nta muntu uzabasha kugeza ku bwenge nk'ubwa Salomo. Uyu Salomo we yaravuze ati ibitekerezo by'umwami bitegekwa n'Uhoraho, ni nk'umugezi uhoraho ayobora aho ashaka. Imigani igice cya 21 umurongo wa 1. Dawidi afite uko yagaragaje Imana, Salomo afite uko yagaragaje Imana, Daniel afite uko yagaragaje Imana, Aburahamu, Mose n'abandi. Ariko Salomo noneho ageze aravuga ati n'abami wo mu isi, n'abayobozi bayobora ibihugu, bayobora amahanga, Uwiteka abasha gufata ibitekerezo byabo noneho akabiyobora nk'uyobora umugezi, kandi akabiyobora aho ashaka. Pawulo nawe amaze gusobanukirwa n'ubushobozi bukomeye bw'Imana yaranditse ati, tubibona mu Baroma igice cya 15 umurongo wa 32 ndetse na byakozwe n'intumwa 18:21, aho yavuze ati nzagaruka ubutaha Imana nibishaka. Yagaragazaga ko ubuzima bwe n'imigambi ye yo mu gihe kizaza byose bigengwa n'Uwiteka. Naho Yakobo mu gice cya 4 umurongo wa 15 yaravuze ati ahubwo ibyo mwari mukwiriye kuvuga ni ibi ngo umwami Imana nibishaka. Kubera iki? Kuko Imana niyo ifite ahazaza hacu mu biganza byayo, kandi niyo iduheka, niyo ituyobora, niyo iturinda amanywa nijoro. Gutoranyirizwa mbere y'igihe n'umudendezo w'inyokomuntu. Iyi ngingo ni ingingo tugezeho igigora benshi, ugasanga nibyo abantu bajya bita igeno ry'Imana. Ugasanga umuntu avuga ngo niko Imana yabigennye, nibyo yangeneye, nta kindi narenzaho. Imana yagennye abazakizwa, Imana yagennye abazarimbuka, ibyo kwihana si ngombwa, n'ibyo gusenga si ngombwa, Imana irabizi, yewe nta kindi mbazwa. Ibyo byitwa igeno rero, cyangwa se ari byo twakwita predestination. Nuvuga ngo ntabwo tugomba gusa n'abagwa muri icyo kintu ngo dufate Imana nkaho umuntu wese ibyo yamaze kubirangiza. Bibiliya
ihishura ubushobozi Imana ifite ku batuye isi, kuko bamwe yabatoranyirije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, nk'uko tubibona mu Baroma 8:29-30, kugira ngo duhinduke abana bayo kandi babe n'abaragwa bayo. Nshuti turi kumwe, aha hantu uhatega amatwi neza, kuko nzi yuko benshi aha bajya basitara, ugasanga kwizera kwabo ndetse n'ibijyanye no kuyoboka Imana babijugunye hasi. Ndasubiramo, kuko bamwe iyo ni Imana yabatoranyirije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, mu Baroma 8:29-30, kugira ngo bahinduke abana bayo kandi babe n'abaragwa bayo. Efeso 1:4-5, 11 ndetse no 12. Noneho se ahangaha hashatse kutubwira iki? Ubwo bubasha ndengakamere bwayo busobanuye iki ku mudendezo w'inyoko muntu, niba hano havuze ngo kuko bamwe yabatoranyirije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo? Ibyo byaba bishaka kutubwira iki? Inshinga gutoranyiriza ariho hari avuga ngo kuko bamwe yabatoranyirije cyangwa kugenera, bivuga gutegurira mbere y'igihe. Gutegurira mbere y'igihe. Ababyeyi bafite abana bazi uburyo mu bitekerezo byabo bagize ibyo bategurira abana mbere y'uko bavuka, ndetse bakabasha no kugena ibizabafasha mu buzima bwabo. Nta mubyeyi utwite utabasha kugira uburyo ategurira umwana atwite kugira ngo yitegure ivuka rye. Hano rero inshinga gutoranyiriza cyangwa kugenera bivuga gutegurira mbere y'igihe. Bamwe bibwira ko imirongo yigisha ko Imana yitoranyiriza abantu bamwe uko yishakiye ngo babone agakiza, naho abandi ngo barimbuke, ititaye ku guhitamo kwabo. Ugasanga bamwe hari igihe bafite iyo myumvire imeze ityo. Nyamara iyo wize neza icyo iyo mirongo ivuga, usanga Pawulo atavuga ko Imana irobanura bamwe ngo isiga abandi uko ibishaka. Ntabwo ari cyo Bibiliya twigisha rwose. Icyo iyo mirongo ivuga kirumvikana neza. Bibiliya yerekana neza yuko Imana ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri, nk'uko biri mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 2:4. Imana ishaka ko ubutumwa bwiza bubwirizwa. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mugende mujye mu mahanga yose, mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza. Nuvuga ngo ni inshingano, ni umugambi w'Imana ko ubutumwa bwiza bugera ku bantu bose, kwivuga butumwa rigenda rikagera hose ritarobanuye. Noneho abantu bwabo rero nibo bitoranyiriza, nibo bihitiramo. Kuko bibaye ibyo, urupfu rwa Kristo, igitambo cy'ikaruva ntacyo cyaba kimaze, ndetse n'ibijyanye n'inama y'agakiza uwo mugambi ntacyo waba umaze. Ibijyanye n'ibitambo byatambwe sura Mesiya uzaza, ibyo bikorwa byose byakozwe byaba ari imfabusa. Kuba Imana yaragize igihe yubakisha ubuturo ikavuga ngo munyubakire ubuturo nturi hagati muri mwe. Ubwo buturo umugambi w'Imana wari ugendera kugira ngo Imana iture mu mitima y'abantu, kuko ingoro ikomeye, ingoro y'Uhoraho iruta izindi, ni imitima y'abantu y'abemera Imana. Noneho nuvuga ngo igihe waba uvuzanye inyigisho nyemerere imeze ityo, waba ugaragaje ko igikorwa cy'Imana uhereye mu itangiriro kugeza ubwo Kristo azagaruka, nta kintu na kimwe Imana yigeze ikorera inyoko muntu, ndetse nta n'urukundo, nta buntu, nta mbabazi, aribyo twabonye mu cyigisho cy'ubushize. Ya neza y'Imana, rwa rukundo rwayo rutagira akagero, ibyo byose byaba bibaye imfabusa. Hano rero umugambi w'Imana ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Ntabwo ishaka ko hari n'umurimbuka, ahubwo ishaka yuko bose bihana, nk'uko tubona mu rwa 2 rwa Petero 3:9. Ntabwo Imana yacu ishaka ko hagira umuntu n'umwe uzimira. Ntabwo rero ari Imana yaba yarategetse ko abantu bamwe bazarimbuka, kuko tuvuze gutyo twaba duhakanye cyabereye i Karuvari, aho Yesu yatanze ubugingo bwe kubw'ikiremwa muntu, kandi ashaka yuko umuntu wese akizwa. Kuko ubwo yarivugiye ati, nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Umugambi we ni ukugira ngo bose abatuye isi bose bamwemere nk'umwami n'umukiza wabo. Ndetse si ibyo gusa, tubona Yohana 3:16 ko haduhamiriza igikorwa Imana yakoze, ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Urumva noneho hano hajemo ikigombero. Ikigombero kijemo ni iki? Ni ukwizera. Imana yatanze umwana wayo kugira ngo umwizera wese, umwemera, umwakira, umwizera wese, yarabikoze rwose. Ishaka ko abantu bose bihana. Ubutumwa bwiza bubwirizwa kugira ngo abantu bakira agakiza bihane, ariko nuvuga ngo ibyo ngibyo bizashobokera nde? Noneho kwa gukizwa, kwa kubona ubugingo bizashobokera nde? Uwizera. Iyo havuzwe rero mo hano ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, iryo jambo rivuga uwo ari we wese dusanga muri uyu murongo rivuga ko nta muntu n'umwe uhejwe ku gakiza.
Niyo mpamvu igihe cyose umuntu ashatse kugira ngo agire abantu akumira ku bigendanye n'agakiza, uba ukoze ikosa rikomeye cyane. Umuntu wese yugururiwe amarembo kugira ngo agere ku mwami we. Niyo mpamvu Kristo igihe avuga ngo birarangiye, umwenda ukingiriza hera cyane ugatabukamo kabiri, umunyabyaha wese yari yemerewe kwigerera ku Mana nta handi abanje kunyura uretse kuri ntama w'Imana Kristo ubwe watanze ubugingo bwe ku bwa benshi. Kuko niwe wavuze ati icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye, mu yandi magambo nuvuga ngo gusaba kose, kwinginga kose, ibyifuzo byose, sinyatire yabyo ni amaraso ya Kristo, cyangwa se kashe twavuga ituma byemerwa, ni igitambo cy'ikaruvari. Aha rero igihe Kristo aravuze ati birarangira, ngo mwese mubasha kugera ku Mana binyuze muri Yesu Kristo, nta wundi, nta muntu, nta muhuza wundi ukenewe, kuko uwatanzwe n'umwe gusa rukumbi. Hano rero icyo tubona nuvuga ngo umuntu wese arugururiwe kwizera ko umudendezo w'umuntu ari ugena icyo azaba cyo. Bigaragara neza iyo urebye ukuntu Imana ibihe byinshi yagiye ivuga amaherezo yo kumvira no kutumvira, kandi igahamagarira umunyabyaha guhitamo kumvira no guhitamo ubugingo. Ndetse tubibona mu gutegeka kwa kabiri igice cya 30:19, aho Imana ivuga iti dore uyu munsi ubugingo n'uburupfu bikuri imbere wihitiremo. Yosuwa 24:15 ubwo yavuze ati jyeweho niba mumaze kwihitiramo uwo muzayoboka, jyeweho misemo kuyoboka Imana, jye n'umuryango wanjye tuzakorera Uwiteka. Yesaya igice cya 16:20 aha tugaragariza uburyo umuntu ari ugomba guhitamo. Ibyahishuwe 22:17. Aya ni amasomo yose agaragaza ko umuntu ubwe ari we wifatira icyemezo cy'uruhande agomba guhitamo, rwaba urwo kurimbuka cyangwa se urwo kubona ubugingo buhoraho. Bityo rero umwizera uwo ari we wese wamaze gusobanukirwa n'ubwo buntu ashobora kwihitiramo kwigomeka no kuzarimbuka. Nuvuga ngo akabyihitiramo, kuko tubona ko nibyo byabaye kuri Lusiferi, ari we waje guhinduka Satani. Yahisemo kugomera Imana no kwanga ubushake bwayo, arangije yirukanwa mu ijuru. Uyu munsi wa none akaba agenda ayogoza isi yose kandi yiteguye kurimbuka. Nuvuga ngo umuntu niwe wifatira icyemezo, ntabwo ari Imana ikimufatira. Ibyo tubibona mu rwandiko rwa mbere rw'Abanyakorinto cya 9:27. Ndetse hari n'andi masomo menshi agenda bihamya. Imana ishobora kumenya mbere y'igihe icyo buri wese azahitamo, ariko ntabwo ari igena amahitamo ya buri muntu. Rwoya rwose, nubwo Imana ibasha kureba iherezo ikaribonera mu itangiriro, ifite ubwo bubasha nta muntu ubasha kubugira, nta n'ubufite uwo ari we wese. None uvuga ngo yo nubwo iba yabibonye, ariko ntabwo ariyo itera mu muntu amahitamo, ahubwo ibyo bintu byose iba yabibonye mbere uko bizamera, ariko umuntu ubwe niwe wifatira umwanzuro. Nzajya nishimira ubuntu bwawe, nari mbabaye uranduhura, nkomereza ubuntu no kwizera, biza mbere inzira y'ubugingo. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba, niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Icyo Imana yateganyirije umuntu cyigishwa na Bibiliya, kandi nta kindi nuko abizera Kristo bose bazakizwa. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 1:12 harabitugaragariza, ndetse no mu Banyefeso igice cya 1:4 kugeza 10. Nk'uko yaduteranirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Turageza ku 10. Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kwabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri, ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya, itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo, ari byo yagambiriye kera, kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa se ibiri mu isi. Iri somo riratwereka neza uburyo igihe kizagera, ndetse hagasohora rya jambo rivuga ngo kuko amavi yose agomba gupfukama mu izina rya Kristo. Nuvuga ngo ibyaremwe byose bifite amatsiko, bitegereje kurokorwa kw'abana b'Imana, kandi ibyo ngibyo bizaba biturutse ku rukundo rw'Imana rwagenwe kera, rwagaragarijwe muri Kristo, ndetse ngo uhere ku kuremwa kw'isi. Ibi ngibi nibyo bitujyana ku cyitwa inama gakiza umuntu, uburyo Imana yagambiriye ko byanze kunze ikiremwa cyaremwe Imana ibigikunda
Rusuferi ntabyishimire ko nubwo yari kugihemukira akakigusha mu mutego kubw'ineza n'urukundo rw'Imana umuntu agomba gucungurwa. None rero byaba bishaka kuvuga iki iyo ibyanditswe bivuga ngo Imana yakunze Yakobo yanga Esawu? Mbese bivuga iki mu Baroma igice cya 9:13? Kandi kanangira umutima wa Farawo nk'uko tubibona mu Kuva igice cya 9 umurongo wa 16 ndetse n'igice cya 4 umurongo wa 21. Muri iyo mirongo Pawulo yibanze ku kuvuga iby'ubutumwa, aho kuvuga iby'agakiza. Gucungurwa ni ukwa buri wese, ariko Imana ihitamo abantu bamwe kuyikorera imirimo imwe n'imwe yihariye. Agakiza kari aka Yakobo ku buryo bungana n'ubwa Esawu, ariko Imana yatoranyirije Yakobo kugira ngo ayibere igikoresho mu kugeza agakiza ku batuye isi. Imana ikoresha ubushobozi ndengakamere bwayo mu gufatira ingamba umurimo wayo w'ivugabutumwa. Ni ukuvuga ngo Imana ishobora gufata ibyemezo bidasanzwe bitewe n'ububasha bwayo kugira ngo irengere umurimo wayo, ariko atari ukuvuga yuko ishaka ko bamwe barimbuka. Oya, ahubwo ari uburyo bwo gutoranya abagomba kuyihagararira mu murimo, abagomba kuyikorera umurimo, abagomba gusohoza ubushake bwayo muri rubanda, bakabasha kubagezaho ubutumwa Imana ishaka. Ntabwo rero abantu bose bafite impano zingana. Hari abahawe kwigisha, abandi bahawe guhanura, abandi bahawe kugenzura imyuka, abandi bahawe gukora inshingano zitandukanye. Yewe no mu bihugu ntabwo abantu bose bashobora kwicara bose ngo babe ba minisitiri w'intebe, ntabwo abantu bose baba bakuru b'ibihugu, ntabwo abantu bose baba abadepite, ntabwo baba abasenateri. Hari ushoboye kuba meya akaba yaba meya mwiza, hari ushoboye kuba minisitiri akakora iyo nshingano neza, n'ugomba kuba umukuru w'igihugu. Ntabwo rero umuntu wese yajya aravuga ngo nanjye zaba umukuru w'igihugu. Byaba bimeze bitese. Hagomba kuba abasirikari, hakaba abapolisi, hari abashinzwe umutekano, hari n'abagomba gucungirwa uwo mutekano nyine. Ni ukuvuga ngo ibintu byose umuntu wese afite urwego rwe. No mu murimo w'Imana nuko bimeze rero. Ntabwo abantu bose baba abapasitoro, hari abagabura, hari abahanuzi, hari abadiyakonikazi, abigisha impano zitandukanye uko Imana igenda izitanga mu murimo wayo. Nuko rero niko Imana yagiye ibikora mu buryo butandukanye kugira ngo irengere umurimo wayo, bityo umuntu akaba abasha gutoranyirizwa ikintu kugira ngo Imana izasohoze umugambi wayo, cyangwa se izabashe kubona abayihagararira mu bihe runaka. Imana ikoresha ubushobozi ndengakamere bwayo mu gufatira ingamba umurimo wayo w'ivugabutumwa. Igihe Bibiliya yigisha yuko Imana yanangiye umutima wa Farawo, yabishatse kuvuga gusa yuko Imana yemeye ko bibaho, ariko siyo yabitegetse. Nuvuga ngo Farawo ubwe niwe yifatiye ibyemezo, ntabwo ari ukuvuga ngo Imana yaraje ibimuterekamo. Icyo gihe ntabwo yaba ari Imana y'urukundo, yaba ari Imana y'ingome. Kwinangira rero kwa Farawo kwerekana uburyo Imana yubaha umudendezo w'umuntu wo guhitamo. Nuvuga ngo Farawo ubwe niwe winangiye, ariko mu by'ukuri imvugo tubona muri Bibiliya hari aho uzasanga ngo nzanangira, ariko si Imana ibikora, ahubwo nuvuga ngo ni Farawo ubwe wifatira ibyemezo by'ibyo agomba gukora. Ariko Imana ikaba yamugejeje agakiza imbere, ikagerageza kumwereka yuko akwiye gutanga umudendezo, agatanga ihumure ku bana b'Imana kugira ngo bajye kuyikorera. Ibyo rero nuvuga ngo ni umwanya aba yahawe kugira ngo ahitemo. Ariko Farawo tubona uburyo yagiye agera igihe akavuga ati ndabaretse, ngaho nimugende mukorere Imana yanyu, ariko yarangiza akisubiraho. Ibyo rero ntabwo ari Imana ibitera, ahubwo nuvuga ngo ni amahitamo y'umuntu. N'uyu munsi wa none birahari aho abantu bashobora guhitamo kwiyegurira Imana, uwundi mwanya ugasanga babivuyemo, ukibaza utese uriya ni wa muntu wahoze asenga, bikakuyobera. Kubera iki? Nuvuga ngo igihe kirageze ubwe abona ko akwiye gukingirana urugi rw'imbabazi, akikingira amarembo ubwe, akanga ko Imana ikora mu bugingo bwe. Kumenya ibizaba n'umudendezo w'umuntu. Abantu bamwe batekereza yuko Imana ishobora kugirana umushyikirano n'abantu itazi amahitamo yabo n'ingaruka zayo, kandi izi bimwe mu bizaba mu bihe bizaza, nko kugaruka kwa Yesu, igihe cy'imyaka 1000 no kongera kubaho ku isi nshya, ariko ko itazi abashobora kuzakizwa. Mwene abo rero bagatekereza yuko umubano uri hagati y'Imana n'umuntu wakwangirika Imana iramutse izi ibintu byose bizabiteka ryose. Nanone abandi bagatekereza yuko bitanayibera byiza iramutse izi iherezo ry'ibintu mu itangiriro ryabyo. Ariko rero icyo Imana izi ku bikorwa by'abantu ntacyo byabasha kuyihungabanyaho ku mudendezo w'abantu wo guhitamo ibyo bakora, nk'uko ubumenyi bw'umunyamateka budashobora namba guhindura ibyabayeho. Ndetse nanone ni nk'uko icyuma gifata amashusho y'ibintu ariko kitabasha kugira icyo cyahinduraho na gato. Ni nako rero kumenya ahazaza bishoboka kandi bitagize icyo bihindura ku bizamu bihe bizaza.
kumenya ibyo hazaza kw'Imana ntibishobora kubangamira na gato umudendezo w'umuntu cyangwa se ngo bibashe kugira icyo bihindura kuri kamere y'Imana. Imana ifite ubwo bubasha bwo kubona ibintu mbere y'igihe, ariko ntabwo bibasha kuyihungabanya, nta nubwo bigendereye kubuza umuntu amahitamo ye cyangwa se uko agomba kwitwara. Icyo Imana ikora nuko igerageza umuntu wese kumumurikira mu buryo bushoboka kugira ngo umuntu ubwe yihitiremo. Uzarimbuka azaba yarabihisemo, kimwe n'uzakizwa azaba yarabihisemo. None rero muri uko kureba Imana mu mikoranire, mbese ubufatanye hagati y'ubwo butatu buziranenge buteye bute? None se hariho Imana imwe? Nibyo. None se Yesu na Mwuka Muziranenge bo ni bande? Niba tubasha kubona Imana mu mikorere yayo, bo ni bande? Imana imwe bwa mbere, iryo ni hame ijambo ry'Imana ritubwira. Nkuko natangiye muri iki cyigisho nyibivuga, ntabwo dusenga Imana zitandukanye, nta nubwo dusenga Imana nyinshi, ahubwo ni Imana imwe. Mu buryo butandukanye n'ubwo abanyamahanga b'abapagani bari bakikije ishyanga rya Isiraheli bizeraga ko hariho Imana imwe. Abisiraheli bo bizeraga ko hariho Imana imwe, ariko abanyamahanga bakizera ko hariho Imana nyinshi. Niyo mpamvu bamwe bafataga imibumbe cyangwa se ibintu runaka basenga bitandukanye, ndetse bikageza n'igihe bagerageza kubihindagura. Bimwe byabaga bicuzwe mu mabuye, ibindi mu biti, ibindi bikaba ari ibyaremwe bibazengurutse, cyangwa se abantu bagasenga abandi. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 4 umurongo wa 35 ndetse no gutegeka kwa kabiri igice cya 6 umurongo wa 4, aha tugenda tuhabona amasomo atandukanye, yaba muri Yesaya 45 umurongo wa 5 na Zekariya 14 umurongo wa 9. Aya ni amasomo atwereka uburyo abasenga Imana n'abasenga ibigirwamana bahabanye. Isezerano rishya naryo ryibanda ku kuvuga yuko hariho Imana imwe rukumbi. Mariko igice cya 12 umurongo wa 19 kugeza 32 haratubwira ngo iki? Yesu aramusubiza ati, iry'imbere ni iri ngo, umva Isirayeli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Yesu yavugaga ibijyanye n'amategeko, itegeko rirushande gukomera. Nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko rirusha ayo gukomera. Urumva ko hano haragaragaza uburyo Imana ari umuntu agomba gushyira kugira nyambere. Noneho 32 uwo mwanditsi aramubwira ati, ni koko mwigisha uvuze kuri yuko Imana ari imwe, nta yindi keretse yo yonyine. Nuvuga ngo uwari umubajije iki kibazo nawe yaranyuzwe, aravuga ati, mwigisha uvuze ukuri kuko nta yindi Mana koko ibaho. Noneho hari n'amasomo yandi ubasha kugenda ubona mu ijambo ry'Imana ahuje n'iryo muri Yohana igice cya 17 umurongo wa 3, aho Yesu ubwo yavuze ati, ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye. Noneho no mu rwambere rw'Abanyakorinto igice cya 8 umurongo wa 4 kugeza wa 6, mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 5. Gutsindagirwa kw'inyigisho ivuga ko hariho Imana imwe rukumbi ntibinyuranya na gato n'inyigisho ya Kristo Ubutatu Buziranenge, Imana Data, Umwana na Mwuka Muziranenge, ahubwo ibiramambu ihakana kubaho kw'Imana nyinshi zitandukanye. Nubwo iminsi yo kubaho kwanjye nyihoranamo agahinda, nzisunga Yesu na wandure, haza ndamira ntabwo azampana. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Ubwinshi mu butatu buziranenge, ibyo se turabibona gute cyangwa se tubasha kubihuza gute? Nubwo isezerano rya kera ritigisha ko hariho Imana z'uburyo butatu, rikoresha ubwinshi igihe rivuga ubutatu buziranenge. Rimwe na rimwe ugasanga hari aho Imana yivuga mu bwinshi ngo tureme umuntu mu ishusho yacu. Ibyo tubibona mu Itangiriro igice cya 1 umurongo wa 26, aho Imana avuze ati tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Nuvuga ngo ahangaha urumva ko havuzwe mu bwinshi. Noneho twareba no mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 20, aho Imana avuze ngo dore umuntu habaye nk'imwe muri twe. Urumva ko Imana irimo irakoresha ubwinshi hano. Ndetse reka turebe no mu Itangiriro igice cya 11 umurongo wa 7, igihe Imana yavugaga ibyo kugoma kw'abantu, Uwiteka aravuga ngo tumanuke tujye kureba ko abaharega ibyo bahavuga ari ukuri. Hano Imana irivuga mu bwinshi. Ubundi ugasanga hari aho marayika w'Imana yivuga nk'aho ari Imana. Igihe abonekeraga Mose, marayika w'Imana Gaburiyeli yaravuze ati, ndi Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Kandi uyu ni marayika Gaburiyeli wari ubonekeye Mose. Mu Kuva igice cya 3 umurongo wa 6 hari imirongo myinshi usanga ishyira itandukaniro hagati ya Mwuka w'Imana n'Imana ubwayo. Mu mirongo ivuga iby'irema haravuga hati, Mwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Itangiriro igice cya 1 umurongo wa 2.
iyindi mirongo ntishyira ahagaragara itandukaniro hagati ya Mwuka Muziranenge n'Imana gusa, ahubwo ivuga n'indi kamere ya gatatu mu Mana mu murimo wo gucungura. Kandi Uwiteka Imana Data yarantumye umwana w'Imana hamwe n'umwuka we, nk'uko tubona muri Yesaya 48:16. Ndetse tubona nanone muri Yesaya 42:1 ahavuga ngo njyewe ariho hashaka kuvuga Data namushyizeho. Ubwo nguwo uvugwa ni Mesiya, mwuka wanjye azatangariza amahanga ubutabera. Urumva hano haravugwa Mesiya, noneho njyewe uvugwa ninde ni Data namushyizeho. Uwo avuga yashyizeho ninde ni Mesiya, mushyiraho mwuka wanjye kugira ngo azatangariza amahanga ubutabera. Ibiboneka muri Yesaya 42:1. Iyi ngingo icyo yatwerekaga kindi kirimo hano nuko Imana yagiye igira ubwo yigaragaza mu bwinshi, tumanuke tureme umuntu, n'andi masomo twagiye tubona. Noneho hagati y'ubutatu rero harimo umushyikirano. Uwo mushyikirano cyangwa se uko gukorana kuzuzanya kumeze gute? Kuza kwa mbere kwa Kristo kuduha umucyo uhagije utuma dusobanukirwa Imana mu buryo bw'ubutatu. Ubutumwa bwiza bwa Yohana buvuga neza yuko ubutatu buziranenge bugizwe n'Imana Data. Ibyo ngibyo biboneka mu gice cya 3. Imana Umwana tuzayibona mu gice cya 4 cyangwa se mu ihame rya 4. n'Imana Mwuka Muziranenge, ibyo tuzayibona tugeze mu ihame rya 5. Ni ukuvuga ubumwe bwa batatu buhoraho. Ubumwe bwa Data twese, Umwana na Mwuka Wera buhoraho, bafitanye umushyikirano wihariye kandi ushobora kumenywa n'uwo ari we wese. Nkurarikiye kugira ngo uzakurikira ibyigisho by'imbere, tuzarushaho kubisobanura mu buryo bwimbitse. Umushyikirano uranga Data twese, Umwana na Mwuka Wera ni umushyikirano w'urukundo. Igihe Yesu yatakaga cyane ati Data, Data niki kikundekesheje, twibuke ko iki gihe Kristo ari ku musaraba nk'uko tubona muri Mariko 15:34. Urumva ni Kristo noneho harimo aravuga ati Data niki kikundekesheje. Yari ahangayikishijwe no kumva yagiye kure ya se bitewe n'icyaha. Icyaha cyangirije isano ya mbere yari hagati y'umuntu n'Imana. Ibyo tubona mu Itangiriro igice cya 3:6 kugeza 10, ndetse na Yesaya 59:2. Nuvuga ngo nta kindi gitandukanye umuntu n'Imana ni icyaha. Igihe yihinduraga umuntu, uwo ni Kristo uvugwa cyangwa Yesu. Yesu wenyine niwe muntu utarigeze akora icyaha, ahubwo yahindutse icyaha ku bwacu. Ni ukuvuga ngo ibyaha by'abari mu isi byashyizwe kuri Kristo. Igihe yishyiragaho icyaha cyacu akajya mu cyimbo cyacu, yagezweho n'icyagombaga kutugeraho, nuko arapfa. Ni ukuvuga ngo yapfuye urupfu umunyabyaha agenewe. Abanyabyaha ntibazigera na rimwe basobanukirwa n'icyo urupfu rwa Yesu ruvuze ku butatu buziranenge. Kuva iteka n'iteka yari kumwe n'Imana Data hamwe na Mwuka Muziranenge, kuko bahoranye iteka kandi bakaba ari abiteka ryose. Babanaga mu bufatanye no mu rukundo. Kubana igihe kirekire byerekana urukundo nyakuri. Urukundo rwuzuye rwakomeje kuranga ubutatu buziranenge. Bityo rero Imana n'urukundo, nk'uko tubona mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4:8. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4:8 hagaragaza ngo Imana n'urukundo, udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari iki? Kuko Imana ari urukundo. Ibyo bisobanura ko buzuzanyaga mu munezero no mu gukorera hamwe. Urukundo rusobanurwa mu rwandiko rwa mbere rw'Abanyakorinto igice cya 13 havuga ngo urukundo rwihanganira byose, urukundo rugira neza, urukundo ntirwishimira ibibi ko bigera ku bandi. Ibintu byose bizashiraho ariko urukundo ruzagumaho. Nuvuga ngo urukundo rero ruvugwa hariya ni rwa rukundo rurenze, ntabwo ari rwa rundi rugendera ku byiza wakorewe ngo rumere nk'uruza ari urwo kwitura, oya, cyangwa se rushaka inyungu ku bandi, oya, ahubwo ni urukundo mvajuru rwitwa agape. Bamwe bashobora kwibaza niba kwihangana ari umwe mu mico ishobora kuranga ubutatu buziranenge, kandi Imana isanzwe irangwa n'ubutungane hamwe n'umushyikirano wuje urukundo. Nyamara kwihangana kwabaye ngombwa igihe Imana yihanganiraga abamarayika bacumuraga n'igihe inyoko muntu yigomekaga. Tubona yuko mu ijuru igihe Sekibi Satani ari we Lusiferi yagumuraga abamarayika, habayeho kwihangana, habayeho igihe cyo kubigisha, igihe cyo kubasobanurira uburyo batambikiriye bagiye mu murongo utari wo. Ndetse na Satani ubwo yahawe amahirwe yo kugira ngo yisubireho biranga. Imana rero yihanganiye ibiremwa byayo, yihanganiye abamarayika bacumuye, ndetse n'igihe inyoko muntu yigomekaga Imana yari yihanganiye. Nta ntera iri hagati y'ubutatu buziranenge bugize ubumana, cyangwa se nta ntera iri hagati y'abatatu bagize ubumana. Uko ari batatu ni Imana, kandi basangiye imico n'ubushobozi by'ubumana bwabo. Mu buyobozi busanzwe bw'abantu, ubushobozi bukuru buba buri mu maboko y'umuntu umwe, ari we perezida, umwami cyangwa se minisitiri w'intebe. Ariko mu butatu buziranenge ubushobozi bukuru buba hagati yabo uko ari batatu.
nubwo ubutatu buziranenge butagizwe n'umwe, Imana ni imwe mu migambi yayo, mu bitekerezo byayo no mu mico yayo, nta kunyuranya. Ubwo bumwe ntibukuraho kuba hariho ibyihariye biranga Imana Data, Umwana na Mwuka Muziranenge. Byongeye kandi ugutandukana kw'abagize ubumana ntibitsembaho inyigisho y'ibyanditswe biziranenge ihamya ko hariho Imana imwe kandi ko Imana Data, Umwana na Mwuka Muziranenge ari Imana imwe. Nuvuga ngo iyi myumvire mu isi dushobora kutabyumva neza, ariko mu ijuru nitugerayo tuzasobanukirwa neza kuko tuzaba twigishwa n'Imana ubwayo. Isano ishingiye ku murimo rero, cyangwa se uburyo bw'imikoranire. Mu bagize ubutatu buziranenge hari isano ishingiye ku murimo. Imana ntisubiramo igikorwa bitari ngombwa. Gahunda niryo tegeko ry'ibanze ry'ijuru. Niyo mpamvu mu ijuru hari gahunda no mu isi hagomba kuba gahunda. Iyo gahunda ikomoka ku bumwe buri hagati y'abagize ubutatu buziranenge kandi ikabubumbatira. Data niwe soko y'igikorwa, Umwana akaba umuhuza, na Mwuka agashyira mu bikorwa. Kwigira umuntu kwerekanye by'agatangaza ubufatanye buhuza ubutatu bugize ubutatu buziranenge. Data yatanze Umwana we Kristo aritanga ubwe, maze Yesu avuka ku bwa Mwuka Muziranenge. Nuvuga ngo ibi bigaragaza noneho kwa gufatanya ku butatu, nkuko tubona muri Yohana igice cya 3:16 ndetse na Matayo igice cya 1 umurongo wa 18 n'uwa 20. Itangazo rya marayika kuri Mariya rivuga imikorere y'ubutatu muri ubwo bwiru bwo guhinduka umuntu kw'Imana, aho Mariya abwiwe ngo Mwuka Muziranenge azakuzaho n'ububasha bw'Imana isumba byose bukubumbatire. Nicyo gituma umwana uzabyara azaba umuziranenge, yitwe umwana w'Imana. Nuvuga ngo ni igikorwa kidasanzwe cyabayeho rimwe gusa mu mateka y'isi cy'uburyo Imana yigize umuntu. Buri wese mu bagize ubutatu buziranenge yari ahari igihe Yesu yabatizwaga. Imana Data iramukomeza, ijwi ryayo ryamvikaniye mu ijuru. Tubibona muri Matayo cya 3 umurongo wa 17. Kristo arabatizwa, yari ari mu mazi icyo gihe ngo atubere urugero, muri Matayo cya 3 umurongo wa 13 kugeza wa 15, kuko yabwiye Yohana ngo emera ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Nuvuga ngo kubatizwa mu mazi menshi kwa Kristo kwari kugira ngo asohoze gukiranuka, agaragaza agakiza k'umuntu, inzira kazacamo. Yerekanaga yuko agomba kubaho gupfa no kuzuka. Igihe umuntu abatijwe abagaragaje ko yemera Kristo wapfuye kandi akazuka. Igihe rero habaye umubatizo w'ubundi buryo, ubuhamanye rwose byihabya n'ibijyanye n'inama y'agakiza cyangwa se n'umurongo Imana yagennye abantu bagomba gukirizwamo. Noneho na Mwuka Muziranenge yaje kuri Yesu kugira ngo amwongerere imbaraga, amanuka mu kimenyetso cy'inuma. Aha rero nuvuga ngo urabona Data wa twese atangaje itangazo mu ijuru. Kristo ubwe kandi ari mu mazi, ari we jambo rizima, ari we mukiza wari mu isi, kandi na Mwuka Muziranenge amugiyeho mu buryo bwo kumwongerera imbaraga mu kimenyetso cyangwa se mu ishusho y'inuma. Ibi rero bitwereka imikoranire cyangwa se ubwuzuzanye hagati ya Data wa twese, Umwana na Mwuka Muziranenge. Igihe Yesu yari yegereje iherezo ry'imibereho ye ya hano ku isi, Yesu yasezeranye kohereza Mwuka Muziranenge nk'umujyanama n'umufasha. Yohana 14:16. Hanyuma ubwo yari amanitse ku musaraba, Yesu yatakiye se ati, Mana yanjye, Mana yanjye, niki kikundekesheje? Matayo 27:46. Muri ibyo bihe biruta ibindi by'amateka y'agakiza, Data, Umwana na Mwuka Muziranenge bose hamwe bari bafatanyije icyo gikorwa. Muri icyo gihe Data wa twese n'Umwana batugeraho binyuze muri Mwuka Muziranenge. Yesu yaravuze ati, umufasha naza, uwo nzabohereza uva kuri Data, niwe Mwuka w'ukuri ukomoka kuri Data, azampamya. Ni ukuvuga ngo ntabwo umwuka w'Imana ashobora kuza ngo rwanye Kristo, ahubwo azahamya Kristo, azashimangira ukuri kugendanye n'iby'agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu, nk'uko tubona muri Yohana 15:26. Data n'Umwana bohereza Mwuka kugira ngo ahishurira umuntu wese Kristo wari we. Umugambi ukomeye w'ubutatu ni ukuhereza buri muntu wese kukumenya Imana na Kristo, nkuko twabonye muri Yohana 14:3, no kugira ngo Kristo abane natwe ibihe byose nkuko yabisezeranye ngo kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugera ku iherezo ry'isi. Matayo 28:20 ndetse n'Abaheburayo 13:5. Abizera bahawe agakiza nkuko Petero abivuga ati, nkuko Imana Data wa twese yabamenye kera mubiheshejwe no kwezwa na Mwuka, kugira ngo mwumvire Imana muminjagiwe amaraso ya Yesu Kristo. Nuvuga ngo impamvu yakoresheje kuminjagira niki? Nuko mu buturo bwera haminjagirwaga
haminjagirwaga amaraso. Ayo maraso yaminjagirwaga y'igitambo yabaga ashushanya ya Kristo wezaho ibyaha. Noneho ntabwo ari ibitambo aminjagirwa, ahubwo na ya Kristo ubwe, nk'uko tubona mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 2. Amagambo yanditswe n'intumwa ahesha umugisha bizera agaragaramo abatatu bagize ubutatu buziranenge. Aragira ati: ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo abagirira n'urukundo rw'Imana n'ubusabane mukesha Mwuka Muziranenge bihorane namwe mwese. Tubibona mu rwandiko rwa kabiri rw'Abanyakorinto 13 umurongo wa 13. Kristo azi imbere muri urwo rutonde. Umuhuza w'Imana n'abantu nta wundi ni Yesu Kristo. Imana yabaye umuntu. Nubwo abagize ubumana bafataniza hamwe mu by'agakiza k'umuntu, Yesu wenyine niwe wabayeho nk'umuntu, apfa nk'umuntu, nuko amukiza wacu. Noneho kigeretse kuri ibyo, ntabwo yaheze mu gituro, ahubwo yarazutse n'umuneshi. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ariko kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, nk'uko tubona mu rwandiko rwa kabiri rw'Abanyakorinto igice cya 5:19, Imana nayo igomba kwakirwa nk'umukiza wacu, nk'uko tubona muri Tito igice cya 3 umurongo wa 4, kuko yaducunguye binyuze muri Kristo umukiza. Nta handi agakiza k'abantu kabonerwa uretse muri Kristo. Muri iyo sano ishingiye ku murimo, abagize ubumana mu buryo bunyuranye basohoza inshingano zinyuranye kubw'agakiza k'umuntu. Umurimo wa Mwuka Muziranenge ntacyo wongera ku gaciro k'igitambo cyatanzwe na Yesu Kristo ku musaraba. Binyuze muri Mwuka Muziranenge, umugambi wo guhongerera ibyaha byacu ku musaraba warasohojwe. Nk'uko binyuze muri Kristo, umurimo wo guhongerera ibyaha byacu wazanye agakiza mu mitima yacu. Niyo mpamvu Paulo abivuga ati: Kristo uri muri mwe nibyo byiringiro by'ubwiza, mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 27. Aha ngaha twereka ko igikorwa cyakozwe na Kristo yatambwe rimwe rizima biba bihagije by'iteka ryose. Ni ukuvuga ngo binyuze muri Mwuka Muziranenge, umugambi wo guhongera ibyaha byacu ku musaraba warasohojwe. Ntabwo igitambo cya Kristo gikeneye kongera gusubirwamo, ntabwo dukeneye kongera gutamba cyangwa se kuvuga ngo nibihagije ngo Imana ngo hari ibyo yibagiwe, ahubwo nivuga ngo ni umurimo washojwe wakozwe rwose. Imana yahongereye ibyaha by'abari mu isi. Icyo dusabwa ni iki rero? Ni ukwizera icyo gikorwa Imana yadukoreye. Ni ukwizera Kristo watambwe kandi agatambwa ku bwacu. Ba Kristo mukundu Uwiteka, kuko akunda bagira umurava, ni uduha imbaraga n'umwete byo kuzatuma dutsinda iteka. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Niwe gitare, niwe gihome kidukingira amakuba. Uyu mwanya noneho icyo duhamagarirwa ni uguhanga amaso agakiza kacu rero. Ako gakiza kabonerwa muri Yesu Kristo wenyine. Itorero rya mbere ryabatizaga bizera mu izina rya Data wa twese, Umwana na Mwuka Muziranenge, nk'uko tubona muri Matayo 28 umurongo wa 19. Ariko bitewe n'uko urukundo n'imigambi y'Imana byahishuwe binyuze muri Yesu, niwe Bibiliya yibandaho. Hari aho uzagera uvuga ngo nuko rero abizera babatizwa mu izina rya Kristo. Kubera iki? Babaga bazi Imana Data, abandi bakemera Umwuka Wera. Ariko muri icyo gihe we ahamyaga ko yizera Kristo yaricwaga. Noneho akavuga ati rero ni muhamye yuko mwemera Kristo. Ibyo byonyine bigatuma abantu babatizwa, ariko atari ukuvuga ko bahakana Data wa twese na Mwuka Wera. Noneho ngo niwe nkuru nziza yamamajwe bibwirizwa by'abigishwa no mu nyandiko zabo. Ibyiringiro by'umugisha, uwo nta wundi ni Yesu. Isezerano rya kera rihanura kuza kwe. Isezerano rishya rivuga ibyo kuza kwe kwa mbere, kandi rigateguza kugaruka kwe. Nuvuga ngo Yesu ubwo aravuze ndagiye kandi ubwo ngiye nzagaruka kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kristo umuhuza w'Imana n'abantu atunga n'ubutatu buziranenge. Yesu ni inzira, ukuri n'ubugingo, nk'uko abyivugiye muri Yohana 14:6. Ubutumwa bwiza bushingiye ku muntu ari we Kristo, ntabwo ari ku mihango. Ni ikibazo cy'isano aho kuba icy'amabwiriza, kuko ubukristo nta kindi bivuga ni Kristo. Dusanga muri we izingiro, ubutumwa n'ubusobanuro nyabwo bw'ukuri kose n'ubugingo bwose. Iyo turebye ku musaraba dusobanukirwa n'imico y'Imana. Kuri icyo gikoresho cy'icarubozo yamugaragarijemo urukundo adukunda. Igikorwa cyo ku musaraba, bambwa ku musaraba binyuze muri Kristo. Urukundo rw'ubutatu buziranenge rwuzura imitima yacu iri mu busa kandi yuzuye intimba. Yesu yaramanitse aho ameze nk'impano y'Imana kandi nk'ingurane yacu. I Karuvari Imana yaramanutse igera hasi cyane ku butaka kugira ngo ihure natwe. Nyamara kandi aho niho hantu harehare ashaka ko tugera. Nuvuga ngo uwageze i Karuvari,
wageze ku musaraba agasobanukirwa n'urwo rukundo ruzira akagero Imana yakunze abanyabyaha, ngaho ahantu harehare dusabwa kugera ku isi kuruta kujya guterera ya misozi usanga abantu birahira bumva mu buzima ko ariyo bazaterera, cyangwa se kuruta gukora za ngendo zo kuvuga ngo nindamuka ngiye singera i Yerusalemu ngo ntacyo nzaba nkoze, dore ko ubu ngubu noneho hari n'isibaniro ry'intambara zidashira. Ugasanga umuntu aravuga ngo ngomba kuzagera Imana, reka da utigihe ahubwo kugera i Karuvari, kwizera Kristo, kumwakira nk'umwami n'umukiza. Iyo twegereye i Karuvari turatumbagira tukagera hejuru ku Mana. Amen. Ku musaraba ubutatu bwagaragaje ihishurwa ryuzuye ryo kwitanga, aho haboneka ihishurwa ryuzuye ry'Imana. Kristo yahindutse umuntu kugira ngo atange ubugingo bwe kubw'inyoko muntu, ariyibagirwa kubw'agaciro yahaye urukundo dukunda. Aho ngaho Kristo yatubereye ubutungane n'ubuziranenge no gucungurwa, nk'uko tubona mu rwandiko rwa mbere rw'Abanyakorinto igice cya 1 umurongo wa 30. Agaciro kacu kose ka none cyangwa hazaza tugakesha igitambo cyo ku musaraba cy'i Karuvari. Nuvuga ngo nta handi agaciro kacu gashingiye. Niba ukeneye gukira agaciro, niba ukeneye kugira igisobanuro, izere Yesu. Imana imwe rukumbi y'ukuri niyo Mana yo ku musaraba. Kristo yahishuye imbere y'ibyaremwe byose urukundo rw'ikirenga n'imbaraga ikiza bituruka ku butatu buziranenge. Yagaragaje ko Imana mu butatu yifuza gutsembaho ububabare bwatewe no gutandukana kubw'urukundo rutagira ikigombero ikunda isi yigometse. Kuva igihe cy'umusaraba Imana iturarikana ijwi ry'urukundo itubwira iti muze twiyunge. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose y'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Mu Bafilipi igice cya 4 umurongo wa 7. Ndasabira umuntu wese twabanye muri iki cyigisho kugira ngo aya mahoro y'Imana ahebuje rwose y'umuntu yabasha kumenya akomeze kurindira imitima yacu n'ibyo twibwira byose muri Kristo Yesu kugeza ubwo azerekanwa. Niko gusenga kwanjye nisabira namwe mbasabira bene data mu izina rya Yesu.